Bakunzi ba Byakubera TV muraho neza, umwami Yesu niyamamare agakiza k'Imana kagere mu mitima ya buri wese binyuze muri Byakubera TV. Ni ukuri duharanire gukorera ijuru nk'abazapfa ejo, nk'abapfa aka kanya, nk'abaritaha uyu munsi, nk'abaritaha aka kanya ubu turi kumva kino kiganiro. Ni ukuri dukora ibyiza kuko ibyiza tuzabisanga imbere, ndetse n'ibibi twakora tuzabisanga imbere. Ese twahitamo iki? Ukora ibyiza rero, imbere ni heza. Niho nza kumenya umukunzi mukiza, niratira imbere yawe ko tuzahorana. Tugiye kuririmbana indirimbo rero ya 218, buri wese afashwe uko umutima we na mwuka yamugendereye. Ndabakunda cyane, mukurikire. Kubana na Yesu iteka mu ijuru bidutera umunezero, bikatwishimisha muri iyi si, mu isi n'umushyitsi sinzayihoramo, ahubwo ndi mu rugendo runjyana mu ijuru, mu rugo rw'Imana ajya runyereka, rurara runyegereye, arubishuriye, bituma nifuza cyane kugerayo. Niho mwandu w'Abimana, Yeruzalemu nshya. Pawulo yaravuze ati tuzabana iteka ryose n'Imana, niko tubisoma. Iryo sezerano urinsohoreze, tubane no muri iyi si, uhora undengera. Nungenza utyo mwami, umwuka nuhera, urupfu ruzanyinjiza aho batagipfa. Niho nza kumenya umukunzi mukiza, niratira imbere yawe ko tuzahorana. Niho nza kumenya umukunzi mukiza, niratira imbere yawe ko tuzahorana. Nungenza utyo mwami, umwuka nuhera, urupfu ruzanyinjiza aho batagipfa. Niho nza kumenya umukunzi mukiza,
niratira imbere yawe ko tuzahorana n'ubugenzi utyo mwami umwuka nuhera urupfu ruzanyinjiza aho batagipfa